tubahaye ikaze mwese mudukurikira ibi byose hano kuri Shami TV ni Zereko muri amahoro ndi Jean Pierre ndetse na Clément Bajemahe. Clément Bajemahe umeze ute? Neza neza. Nguhaye ikaze. Nanjye nguhaye ikaze. Urakoze. Ndikirishe ndayakiriye mwaka byarana. Yo ariko nibyo twese turayihana. Turayihana ikaze kugira ngo dufatanye muri iki kiganiro. Tudatinze rero abadukurikira barabizi twebwe ntago tujya duca ku ruhande ngo bikingo banza kugira gute oya. Ni CPGL. Ni CPGL. Urabona umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. U Rwanda ruyobowe na Perezida Paul Kagame. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iyobowe na Antoine Félix Tshisekedi Chirombo Fachi Beto. U Burundi buyobowe na Nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye. Ibyo bihugu uko ari bitatu. Mu by'ukuri hamaze iminsi bitoroshye na gato hagati y'ibihugu byose. Bavuga byombi ari bibiri. Ibicanu waka. Ntago bicanu waka. Uku kudacanu waka rero byaje kwafekta noneho bya biri twitaga CPGL. Byaje kugira ingaruka mbi. Mbi. Kuri abantu bize kuri communauté économique des pays des grands lacs. Niba abantu babyibuka neza nabonye abantu njya ndeba muri analytics ari abantu badukurikira abenshi ubusanga ari hagati y'imyaka 25 na 40. Rero aba bantu ndahamya ko wenda bashobora ko barize primaire mu minsi yabanje. Rero abantu bize muri primaire barabizi yuko byagoraga ko wabona ikizamini cya leta batakubajije CPGL icyo ari cyo. CPGL ni iki rero kugira ngo tubabwire ibibazo bihari n'ukuntu ibintu byifashe hagati y'u Rwanda na Kongo na Burundi akakanya byagenze bite kugeza n'ubu ngubu kugeza ubwo uyu muryango usenyutse. Ese ni ibiki byatumye usenyuka? Ese ni iki cya abaturage ku baturage noneho bivuze iki ku muturage wo muri Rwanda wo muri Kongo wo mu Burundi? Ese iya makimbirane biraza kugenda gute? Bakunzi bacu mbafitiye amakuru mashya noneho kuri aya makimbirane hagati y'u Rwanda na Kongo n'u Burundi. Nibyo rero tujye kugira ngo tube tuganiraho. Tudatinze rero ubundi la communauté économique des pays des grands lacs n'umuryango CPGL uhuza ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari ari by'u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi. Urabyumva? Uyu muryango washinzwe ryari? Washinzwe tariki 2/1/1976. Ubanga washinzwe ku itariki 20/9/1976. Uyu muryango ushingwa intego nyamukuru zatumye ushingwa hari ubufatanye mu kugira gute mu kurinda umutekano ibihugu biwugize n'ababituye harimo no kugira gute gushyiraho ibikorwa bihuriweho by'iterambere no kugira gute no guteza imbere ubucuruzi bwambukiranya imipaka no koroshya urujya n'uruza. Ni ukuvuga ngo izo ntego reka nzisubiremo. Kwari ukurinda umutekano w'ibihugu n'ababituye. A. 2. Kwari ugushyiraho ibikorwa bihuriweho by'iterambere. 3. Guteza imbere ubucuruzi bwambukiranya imipaka. 4. Koroshya urujya n'uruza. Clément, ibihugu bituranye cyangwa se ingo zituranye ujya ubona nk'ahantu nko mu mijyi ingo zikunda kuba zegeranye cyane. Ugasanga urugo rumwe umuryango ureba mu Burundi. Ese buriya biroroha cyane kurinda umwana ngo ntaje mu kindi gipangu? Ntabwo byoroha. Umwana n'umuziranenge, umwana we n'umwinoso. Arigendera rwose. Ukikanga yagezeyo. Bakunzi bacu rero, ibi bihugu by'u Rwanda n'u Burundi na Kongo biregeranye ndetse imipaka irahari ibihuza ndetse hafi ya byose na komini byose byakoronijwe n'u Bubiligi. Sibyo? Muri iriya myaka byaboneye independence mu myaka yenda kumera kimwe ikurikiranye. Ngira ngo muri Kongo ni muri 1960 mu Rwanda 1962 no mu Burundi 1962. Icyo gihe rero bigaragara yuko Ububiligi nyine bwo bwabikoroneje bunabishyira hamwe kuko babyibuka barya byitwaga gute byose hamwe. Byitwaga Kongo Burundi ryari Rwanda Burundi Kongo Belge. Urumva ko mu by'ukuri Ububiligi bwari bubifite mu minwe
Belgique era Belgium ego Belgique rero niyo yabikoroneje ubona ni nkawe niyo yabihaye umurongo umurongo utoroshye buriya ababirigi gukoronezwa nabo nuko nukunyagwa nuko oya bavuga ngo nukunyagwa zigahera nukunyagwa zigahera urumva bari abantu nubwo bavuga ko batuzaniye yobokamana bakatuzaniye ibikindi biki ariko ubwabo mu gihugu cyabo habamo abice bibiri tukiraho sugira ngo yobokamana ryazanywe n'ababirigi wapi abadage yazanywe aha turazaramwe abadage ariko nki uzanemo abanyamerika abadive buri na from america none uzane aba pantecotes uzajya umva ngo za adepere na basedua abaseduaza abasedua none abaje bazana za methodiste buri bihugu je bizana madini wabo alright nta denzi cyangwa nababiri iki gwo bazanye bukoloni tu bazanye bukoloni icyo nashaka kwabira kugira ngo bakunze bacu mu gihuze ububirigi bwageze gutya bwizanira urumva mu gihugu cyabo habamo ibice bibiri bitandukanye kuko ntangiye kuvuga ibyo bice habamo bita abaframa n'abawalo bavuga walo flama aha barabazi cyane cyabwo bantu bariyo barabizi inshuti zacu ziba mu birigi ziraza kubitubwira neza muri komantere uko babana babana nabi ngo babana nabi cyane barangana n'uvuga ngo wajya mu wawaro uri umuframa ntibibaho ntibibaho niyo bahuye ahantu umwaca hundaga caha mu byukuri n'abantu ba mbere bafite amaca kubiri kwisi n'ubyumva ubitekereje abantu bari mu gihugu kimwe bombi n'abazungu kimwe basangiye ururimi n'akundi banasangiye ururimi abaframa bavuga igiframa nabo bakavuga igiframa igihugu kimwe ariko bacitse mu ibice noneho andi makuru namenye nuko baricaye kugeza ubwo umwe avuga ngo ntabwo twategekwa n'abawaro n'undi akavuga ati nanjye sinategekwa n'umuframa byaje kurangira babahaye minisitiri w'intebe bakuye mu Budage baratiye batiye mu bishoboka ko nubu ngo bagitira ababayobora urumva rero icyo nanjye twabwira ibi iki gihugu cy'ububirigi cyazanye ibintu bitigeze bibaho mu Rwanda mu Rwanda mu Burundi muri Kongo mu biyaga bigari ni mu Rwanda no mu Burundi hano wumva abatutsi n'abahutu banangana bakanicana muri Kongo barahari ni iki nibyo utabara muri make ubona yuko kino gihugu cyazanye akaga mu karere k'iyaga bigari uri kubyumva so rero ibyo ngibyo mbivuze nari nshatse nari natangiye kubabwira ibi bihugu ukuntu byegeranye ariko byari n'igihugu kimwe niko nabyita n'izo ntego zari nziza rero uyu muryango wa CPGL wari ufite umuryango urashingwa ku itariki 26/9/1976 urashingwa ushyirwa hariya ugamije nyine zira mpamvu enye nababwiye ariko rero izi mpamvu zari nziza ziranakora wari umuryango mugari ukaze ukomeye waruhuriweho ibyo byose ndabigarukaho noneho rero kugira ngo intego z'uyu muryango zigerweho hashinzwe ibigo birimo ikigo cyitwaga Irazi ngo mbanyango nyuri abantu mu mateka bamenye birashoboka ko waba uri mushya cyangwa waba ukiri muto cyangwa se ujya wumva ibintu bivuga CPGL ukibaza ariko ari ibiki so rero kugira ngo izo ntego zigerweho za ntego nyine twavuze z'urujya n'uruza korozanya mu by'ubucuruzi kurinda umutekano n'ibiki bira byose twavuze hashinzwe ibigo birimo ikigo cyitwaga Irazi ni ukuvuga ni Institut de Recherche Agronomique et Zootechnique cyari gishinzwe no guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi mu karere hanyuma rero haje no gushingwa ikitwa Gasinelac irishinzwe gutunganya ingufu z'amashanyarazi haza noneho n'ikindi kiko kitwaga BDGL cyari gishinzwe iterambere kiba hari kuri Sinyeri yego ano nka kuri Sinyeri kuri rompwe BDGL kiba hepfo mu mujyi wa Goma Sinyeri yari haruguru sori nari bagiwe ariko kiri hepfo yubye kuri BDGL werekeza kuri ya ihusi babandi basinyeni yo bya bindi bajya kuri Grande Barriere BDGL ni hiba buryo rero ubuzima bw'uyu muryango bwahuye n'inzitizi zikomeye urumva ubwo dutangiye kureba ibibazo byagiye bizamo ibya mbere byabaye cyane cyane mu mwaka w'1990 aho umutekano w'ibihugu biwugize watangiye guhungabana intambara yo gukura Mobutu Sese Seko kuku naho ntabwo amize ariko yitwa kuku ngo ndo wazabanga urumva kumukura ku butegetsi ubwo yatangiraga noneho ubwo yahaga ubufasha umutwe wa FDLR kugira ngo utere u Rwanda
yabyaye intandaro yo gusenyuka kwa CPGL mu 1996. Alright. Urumva yakiriye XFR. Yego. Amaze kuzakira yakiriye impunzi zivuye mu Rwanda. Urabona nyinshi zagiye zimaze benshi muri bo bari bamaze gukora genocide. Eh, bagoze gukora genocide yakora abatutsi. Babagiye muri Congo. Hose Kivu izombi zirabakira. Yego. Baci Bukavu bazacyangugu yo Bukavu abaci rubavu musanze rubavu Goma ilinyi Kigali yagiye yoriyantaba. Nabo babakiriye Goma nibo bagiye muri za nkambi Kayindu Gatale Kituku ibintu nk'ibyo Mugunga za Kibumba zira nkambi zose zari zihari benshi cyane. Bari bari. Ubwo mvuze za muri axe ya hano cyane. Rero icyo nababwira ni nokuba ngo umutekano w'ibihugu watangiye guhungabana intambara yo kumukura ku butegetsi nubwo yafashaga FDLR kugira ngo itere ubutegetsi bw'u Rwanda urabona yuko byatangiye guhungabana urwanga impande zitangiye kujegezanya wa mutekano wari warahaniwe muri CPGL utangiye kwangirika ubwo rero urumva yuko aribwo byatangiye kuba ibibazo so nyuma rero y'ibiganiro byahuzaga abangaba byagiye bibaho urumva CPGL yongiye gukora nyuma y'icyemezo cyafashwe mu mwaka wa 2008. Ariko noneho yakoze icumbagira. Kuko abakuru bigize bihugu bigize iyi CPGL busanzwe ni wo rwego rw'ikirenga rugize uyu muryango ariko nta na rimwe bigeze bahurira mu nama. Mu nama ya CPGL. CPGL bati tugiye kwicara n'abakuru b'ibihugu twongere tunoze turebe icyo gukora. CPGL urumva ukuntu yagiye irangira. Yego. Noneho rero saza. Mu mwaka wa 2009, 2012, 2013 umubano w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo warazambye. Umaze kuzamba wazambye kuko ubutegetsi bwa Joseph Kabila bwashinjaga u Rwanda gushyigikira umutwe twaje intwaro wa SNDP. Wayoborwaga na General Rurankunda ndetse na 23 gusa u Rwanda icyo gihe rwabiteye utwatsi rugaragaza ko ari imitwe y'abanyekongo yari iri kurwanira ubutaka uburenganzira bwabo n'ubutaka bwabo rwose ibyo ngibyo ntaho duhuriye nabyo nimba byibuka kirema abagemahe muri ya myaka turi kuvuga ministri w'abanyi n'amahanga harya yarinde yari Louise Mushikiwabo. Louise Mushikiwabo. Louise Mushikiwabo rero nicyo yego kuko niwe wari ministri w'abanyi n'amahanga maze mu gushyingo na 14 yigeze agaragaza ko kudahura kw'abakuru b'ibihugu byo muri uyu muryango bidindiza umushinga wo kubaka urugomero rw'amashanyarazi kuko aribo bari bafite inshingano yo kwemeza ishyirwa mu bikorwa ryawo urumva bajyaga biga ibintu runaka bati tugomba kubaka urugomero rw'amashanyarazi ruhuriweho tugomba gukora ibintu runaka ariko noneho baka ibyo bintu bikavugwa ariko abakuru b'ibihugu ntibazigere bahura Louise Mushikiwabo icyo gihe yaravuze ati kuba badahura reka nkubure ukuntu yabivuze yaravuze ngo CPGL iragenda buhoro nk'uko u Rwanda turi kujya mu cyerekezo cya 2020 ugasanga ibijyanye no gutanga amasoko yo kubaka urugomero rw'amashanyarazi biratwara imyaka kugera 2017 ibi byaba bivuze ko ibyo tuvuga bidashobora kubera bidashoboka kubera uko kugenda gahoro kwa CPGL urumva byagendaga gahoro cyane goyigoyi rero ikibazo cy'u Rwanda na Repubulika ya Kongo cyoroshye ubwo abarwanyi bo 2013 barambikaga intwaro hasi muri 2013 gusa 2015 umubano w'u Rwanda n'u Burundi nawo waje guhita uzamba icyo gihe u Rwanda u Burundi burushinja gucumbikira bagerageje guhirika ubutegetsi bwa Perezida Petero Nkurunziza usibye ko harimo n'akandi kantu bavugaga yuko ngo abo ngabo n'ubundi ngo nabo ngo bashyigikiwe n'u Rwanda uri kumva ikibazo cyabanje muri Kongo n'u Rwanda kigiye muri Kongo muri Burundi none n'u Rwanda urankurikiye ubwo nuri kunkurikira ari kubyumva mwuka mu biro hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda nanone wongiye gututumba ku budegizi bwa Felix Tshisekedi muri 2022 nyuma y'amezi make mu Ventura yeguye intwaro wongera gututumba hagati yarwo n'u Burundi mu mpera za 2023 ubwo nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye yarushinjaga gufasha umutwe wa Redi Tabara wagabye ibitero Bujumbura urumva bya bihugu byose bibaye shekti birimo biranyeganyezanya uri kubyumva u Burundi rero na Repubulika ya Kongo bigashinja u Rwanda uruhare mu guhungabanya umutekano wabyo rugasubiza ko ari urwitwazo rudashingiye ku kuri rugamije kwihunza inshingano zo gukemura ibibazo ubutegetsi bw'ibihugu bafitanye na bene gihugu babyo urumva Kongo iravuga iti n'u Rwanda n'ibiki nigeze mbona
umunyarwanda wari uhagarariye Rwanda muri Loni ariko batari kuro twagorwa umuriro yubuze no Rwanda amazi yabuze no Rwanda imihanda idakorwa no Rwanda nyine ati ibyo ngibyo niyo mpamvu nyine za bwakizi wabo ni no Rwanda atugo rero ibi ngibi no kwihuza inshingano nk'umuyobozi zo kugira ibya atunganyiriza abaturage bati mureke mureke kubekera Rwanda mureke kurushyira mu majwi uri kubyumva noneho rero kuri Repubulika Demokarasi ya Kongo u Rwanda rushinja ubutegetsi bw'iki gihugu guha umutwe FDL ubufasha bwose bushoboka kandi buzi neza ko ufite umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda nk'uko wabigenje mu myaka yashize Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda oya u Rwanda ni Olivier Nduhungirehe nangiye kuvuga u Burundi Albert Shingiro mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru tariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu 2024 yemeje ko CPGL itagikora neza bitewe n'umwuka mubi uri mu karere maze icyo gihe haravuga ngo CPGL ni umuryango ufite ibibazo byinshi bya politiki n'umutekano muri aka karere cyane cyane no kutizerana hagati y'abayoboye ibihugu uko ari bitatu murabizi ku mwana w'u Rwanda na Kongo wazambye kuva mu 1996 n'ubu mukabona ko Burundi n'u Rwanda tubanye tutabanye neza Minisitiri Albert Shingiro yasobanuye ko mu gihe ibihugu bya CPGL bifitanye amakimbirane bigoye ko haba inama ibihuza yego ati biragoye gukoranya inama mu gihe ibihugu bishyamiranye inama iheruka yahuje abakuru b'ibihugu yabaye ku butegetsi bwa Mobutu Sese Seko so bisa naho muri ibi bibazo byose CPGL yamizwe n'indi miryango ya karere ibihugu byose uko ari bitatu byahisemo kujya muri Afurika y'Iburasirazuba EAC hagati ya 2017 na 2022 Repubulika Demokarasi ya Kongo yo inabarizwa mu muryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC kuva mu 1998 none se Clément yego uyu muryango CPGL gusenyuka kwawo kuko ikigaragara cyo wararangiye none se ubundi abakozi baracyarimo mu biro abakozi baracyajya mu biro abakozi kujya mu biro mu gihe bataravuga ngo dusheshe amasezerano ku mugaragaro bihasohoke icyo bita ibaruwa ibigaragaza bari mu nyine bacumbagira bari nk'igihe baba bafite dizo le secrétaire général uyu muryango wa communauté économique de pays de grand lac akaba hari ariko ari adakora akatendinga akazi nta wari ubaze ngo ibi hari ubaze raporo nta bugire gute uko ahembwa ibyo nta wabimenya uko byaba bimeze uko byasa kose ariko mu gihe utarasenyuka urumva deja wabaye aneti waciwe intege kandi mu bihugu byose impamvu bigenda bitagaza imyiryane no kutumvikana ntabwo nyine byatuma iyi CPGL iraninga cyangwa ikora kivuga ko abakozi birumvikana ko haba hari umwe cyangwa babiri bakibitse ayo makashe bakibitse izo dosiye batendenga ku kazi sometimes bitewe n'igihugu cyamuhereje akaba yaba atanajya no ku biro binakinze akigira mu gihugu ahagarariye ni umunyamabanga mukuru kera naherukaga ari umurundi niba barabihinduye ntabwo mbizi uwo muryango Burundi uko byasa kose nta mikorere nta bakozi kubera ko baba bakora ibiki se atari ubaze buri gihugu uko imigendekere yacyo imeze muri ibihuriweho haba muri ekonomike mu bucuruzi mu kugenderana kw'abaturage no gucuruza no kwabukiranya imipaka na bya bikorwa bihuriweho urumva ni ikibazo gikomeye nta bakoze afite ntabo niyo aba hari yaba ari uraho ngaho swat umuntu atamenya ngo agenerwa ndi umushahara ariko akireberera final yuko bizakomeza cyangwa bizasenywa n'ubundi yari oheruka yari Herman Tuyaga yari rero ni wari secrétaire général wa CPGL yari umurundi alright namubonaga rubavu harya icyicaro cya CPGL cyari kiri rubavu hari gisenyi kuri CPGL kuri mu rubavu urabona ugeze hariya mu gisa uvuye i Kigali kugera mu gisa umusozi wa mbere wegeraho umanuka neza kura mugezi uranani ya okay ujya mu mujyi wa Gisenyi uramusoza umanukaho uwerekeza no kubitaro bya Gisenyi ikomeza mu mujyi uramusoza usaba bitaga CPGL n'uri kicaro kira aho ngaho kuri uwo musozi n'ikicaro cye kiri nanubu ariko se Clément uyu muryango ubu twavuga se kukiriho
uyu muryango ntabwo kiriho bijyanye n'uko ibigamijwe byose ntaho byahera haba ibikorwa bihuriyemezo bihuriweho haba ibijyanye n'imigenderanire y'urujya n'uruza rw'abaturage bagize ibi bihugu bya hato na hato Burundi burafunga no ubanza bugifunze imipaka hato na hato Kongo ati turafunga sindumva sometimes u Rwanda rupfa gufunga kuri ibihugu ntabwo rupfa gufunga ariko noneho bira bihugu byivumbura vuba bikagira gute kandi urumva deja kuba byarakiriye FDLR FDLR yakiriye na Mobutu Sese Seko kuko ndo azabanga iki gihe nicyo gihe hahagurutse n'impamvu zikomeye za Laurent Désiré Kabila ajya n'abaliye be nabo bafatanyije bakuraho Mobutu icyo gihe banamuvanyeho yamaze no kwipfira yapfiriye muri Maroc ni ukuvuga ngo rero bijyanye n'iby'urujya n'uruza ntibigishoboka kubera ko ntabwo abaturage barebana neza abanyapolitike tayari babira bihugu bamaze guteranya urumva Burundi ni ukurikije imirwano iriho n'ibyo buri perezida avuga ku wundi ubona Kongo ituga agatoki u Rwanda Burundi bugatunga agatoki u Rwanda u Rwanda rwo rugasigara ruvuga no FDLR mwivanze nayo kandi yasizihe ku Rwanda munayishyigikiye mu mpamvu iyo kuza ku Rwanda no ku butaka bwacu cyangwa gutushoza intambara ntabwo ibyo twabyemera nta nubwo tubihurizaho muziduhe ziza bave ko jenoside bihanirwe aba barimo kubera gukurikira igikundi cyabo cyangwa aho baherereye abagiye bakiramo cyangwa bahavukiye baze bakomeza ubuzima nk'abandi banyarwanda batahutse ibyo bihugu ntibibyumve ko bakohereza FDLR ibyo biri muri Congo Repubulika ya Demokarasi ya Congo kuva ku bwa Mobutu Sese Seko Kuku Nguendo Wa Sabanga aya naho bakoreye trainings nyinshi cyane muri ziriya nkambi ubwo hacyurwaga impunzi ziri muri biriya bihugu u Rwanda ruzicyura bacyuye impunzi ariko za FDXFR zisigarayo zigumayo abasirikare bagomba gushaka kuzataha ku rusasu batashye barasa bashakaga kwigana ngo RPF nayo yinjiye ngo ifite imbunda nabo ngo bazinjira bafite imbunda bagumayo bakoreye ibirindiro bikomeye noneho abaperezida batangira gukorana nabo babaha n'ubushobozi muri ntugire ngo bapfuye kugumayo gusa babaha ubushobozi nibwo batangiye kujya bagira gute bataka izi mpunzi abaturage bose ubona b'impunzi ziri za ahantu hatandukanye mu Rwanda na za Uganda hehe na hehe batatanye bavuye mu byo babivanywemo na FDLR XFR n'abantu babo bose uko bagiye bihindura amazina bava kuri za parire bagira gutyo bagira igihe baba FDLR bahura noneho na za Mai Mai zivugira muri Kinyarwanda bahura n'abapareko bahura bakombata bahura n'abaki none babaye abawazalendo bafatanyije na FDLR ni birebire rero urumva ko Burundi bwo ntabwo bwigeze byibuze baza nta muntu wavuga Burundi avuga ngo ni umu FDLR urumva rero impamvu nkuru zi u Rwanda rugaragaza kuri ibihugu u Rwanda rurazifite baranaho bagatagaragaza izindi mpamvu Burundi bavuga red tabara idava mu kanwa kabo Kongo ikavuga ko CNDP ariko bakibagiza ko RCD RCD ijya kubaho byari mfite impamvu nyuma yazo mpamvu bamwe bagiye Kinshasa nibi byanakomereje dayire muri CNDP Congrès National pour la Défense du Peuple yari yobe n'ubu na General Rurankunda n'abandi bagenzi bose barimo na General Ntaganda Jean Bosco uri laha ubu ngubu n'abandi basirikare benshi n'abandi banyapolitike batandukanye naho ndire abandi yabaga muri CNDP n'abandi yashoboraga kuba ari umushinzwe ububanyi n'amahanga je pense muri CNDP ntabwo nibuka neza imyanya bari bafite ariko n'ubundi byaje kunirana rero bakora icyo bita za mixage ubwo ndagarukwa kuri koze zikomeye zigaragaza ko CPG itazigera ibyuka bitewe n'impamvu zitandukanye zo mu biyaga bigari yaje kuvaho M23 bwa mbere bigiye Uganda en 2012-2013 igende yijyanye kuko nta musirikare wabigeze bafata cyangwa baka imbunda aya nazo bashyize babitse ahantu izindi barazembukana ntibaba desarme ntibazibaka banagarutse izo binjiye bafata kiriya kigo cya bavana abasirikare muri Bunagana nta bari bataragiye aho bazibitse hari muri izi nshe za Zarucuro urabyumva papa rero urumva ko rero impamvu zikomeye zigenda zigaruka zigaragaza ko
CPGL itazigera ibyuka biragoye. Thank you. Noneho ikindi kibazo baje ndagisubije. Yego, noneho ikindi umuntu yakibaza. Urabona u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Kongo bamaze iminsi badacana uwaka bishingiye ku kuba M23 yaragabye ibitero muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ikaba imaze gufata n'ibice bitandukanye. Urabizi ko Repubulika Demokarasi ya Kongo ishinja u Rwanda ko ari rwo ruri inyuma y'ibyo bikorwa byose, u Rwanda rukabihakana. Ariko byabaye bifu iteye ubwoba. Ni ukuvuga ngo nuko nyine guverinoma imeze, nuko yabitoje abaturage, nuko yababwiye iti nyaboneka umwanzi dufite n'u Rwanda. Wigeze hari igihe nigeze mbona nyakubahwa Tshisekedi yakoresheje yaganiriye n'urubyiruko, urumva aravuga ngo igihugu duhanganye ngo kibi ngo kiri ngo kibi muri aka karere ngo ni u Rwanda. Ariko noneho ngo EDAER ngo nta mpamvu ngo yo kwakiza ngo abanyarwanda bose, ngo ahubwo ngo se Paul Kagame, urumva ngo ni Paul Kagame wenyine ngo niwe muntu ngo uduteje ikibazo. Ukurikizeho ibyo binavuze uhita ubihuza n'ibyo nyakubahwa nyenicubahiro Vice Ndeshime yavuze cya gihe ubwo yari yagiye muri gahunda zo kurahira kwa Tshisekedi ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka. Icyo gihe bwarakeheye ku itariki ya 21 yaraye Kinshasa ahita agirana ikiganiro n'abajene bo muri kari gace ka Kinshasa. Noneho birumvikana n'abanyamakuru rero baraza kuko bagombaga kuganira. Impamvu yari iyihe ni uko Evariste Ndayishimiye buriya ni umuyobozi ushinzwe urubyiruko ku rwego rwa Afurika muri African Union. Bivuze ngo rero buriya kugera muri Congo akaganira n'urubyiruko byari inshingano n'ahandi yagera n'ahandi hori hose. Ariko muri icyo kiganiro ukurikije ibintu yabwiye abanyamakuru baramaje bati bimeze bite, urumva arababwira ati muzi n'ibindi atuba ikibazo dufite n'u Rwanda ati cyakoza ati turateganya rwose kubivuna ati kandi umuntu wese uzagerageza kutwereka ko ari ku afitanye ikibazo n'u Rwanda tuzamufasha, afite n'ubushake tuzamufasha kuba yavanaho leta yabo bazamufasha mu by'ukuri ubona yuko ari umuntu ushaka kuvuga ngo byanze bikunze bakureho ubutegetsi bw'u Rwanda. Kandi noneho wakumva ibyo Tshisekedi yatangaje wakumva n'ibyo Evariste ukumva ni bimwe neza. Noneho wakubitira ko bakunda gukorana inama mu kinyegero, iko bavuga mu Burundi ngo ni mu kinyegero, gukora inama mu mpisho nyine mu bintu by'ibanga nabyo ukavuga tuzi ko ibi bintu birashoboka ko uyu muntu abantu koko barasa. So urumva ko rero CPGL kuyivuga mu gihe Tshisekedi na Evariste Ndayishimiye bijunditse u Rwanda kimwe mu bihugu by'ibinyamuryango, noneho hakaba amasezerano akorwa hagati y'ibihugu runaka ndetse n'intego mu by'ukuri zashyiriweho CPG ukubona ko zidashoboka. Ntabwo zishoboka bitewe n'uko baraziviyoretinze uko byagenda kose. Muri make rero bakunzi bacu, hagiye habaho impamvu zikomeye zagiye zituma uyu muryango udafatika, kandi mu by'ukuri wareba igisobanuro cyawo ukabona wakabaye kuba umuryango udasanzwe. Sibyo kuko niba abantu baravuze ngo dushireho umuryango, umuryango uzaba ushinzwe ibijyanye no kugarura amahoro no kurinda umutekano mu bihugu byo muri aka karere twihaye, noneho bikorwa remezo biriweho amashanyarazi, imihanda, amagari ya moshi n'ibiki, nyuma yaho bikaza kukudindira, urabona ko nyine harimo ikibazo. Harimo ikibazo kuko urabona n'u Burundi bugenda bavuga ati rwose twebwe u Rwanda, bakavuga ko u Rwanda bakarushyiraho ko kesi yabashatse ngo gutembagaza ubutegetsi bwa Nkuru Nziza barangajwe imbere na General witwa Niyombare, babizanamo hakazamo na bya bindi byo kuvuga ngo Red Tabari ikomeje kwataka ariko kandi ifashwa n'u Rwanda, urukumba abo bafite impamvu bashyira ku Rwanda. Akisegada ati rwose CNDP M23 nta bandi bayifasha
ni nu Rwanda ibyo byose ugatekereza ukuntu ibyo byose babizana gutyo kandi neza nu Rwanda rwo rwagaragaza ibijyanye n'imikoranire ya FDL n'ubwo bayimise n'ubwo bayihaye ubushobozi baranikanigamba ko bazayifashana kugira ngo itere Rwanda ntago CPG ishobora kuzongera kubaho ntago bizakunda kubera ko mbere urabona ko ibihugu bakora CPG hari aba president batandukanye depuis en 1976 nkuko byagaragaye le 20 septembre 1976 nicyo gihe uyu muryango washingiwe il faut voir que au Zaïre dans l'ancien Zaïre donc actuelle République démocratique du Congo icyo gihe yariyobowe na Mobutu Sese Seko Marshal Mobutu Sese Seko Kungwendu wa Zabanga hano muri iki gihugu hari hayoboye uwitwa Habyarimana Juvenal ni we wari perezida w'u Rwanda muri mu Burundi banza harimo babu bande bagaza buyoya harimo bagaza babagaza gutyo ugakomeza uko bakurikiranye ni birakomere rero na nyuma yaho Mobutu wakire kiriya gikorwa wakire bari abantu abamukurikiye nabo bwabo ubushake yenda hagiye abaza operation kimya kabiri umoja wetu kugira ngo harebwe ko bafatanya urabona nka kuriya Congo Uganda UPDF ifatanya na FRDC guhangana na ADF niko Congo yongeye kugira ubushake mu gihe cya Joseph Kabila Laurent Désiré Kabila bashatse kugira ngo bahuze noneho na RDF kwahuza imbaraga na FRDC kugira ngo muri umoja wetu kimyambere kimyaka bigutyo kugira ngo barebe ko iriya force negative iba hariya ya FDLR bayishake bayihashe ariko kubera ko n'ahantu hagari ugasanga n'ubundi birangiye za FDLR zikirimo kuba bari bamaze kubavanga mu gisirikare cya Repubulika Demokarasiya ya Congo utapfa no guhita bamenya ari nabyo cyagiye twaguze ikiganiro kuri Kazarama umuvugizi wari umuvugizi kera ari ku wiripotinze Colonel uri gukorana ukomeje gukorana M23 ahavuga ko bimariye bahuje bashakanamo gutyo FDLR ugasanga udashaka kumenya gutyo mbese muri make hajemo agatogo n'akavuyo kajyanye n'izi FDLR zisa nk'izageze mu biyaga bigari zihita zifata base yo gutegeka Congo no gutegeka u Burundi ku buryo imigendekere n'imikorere ya CPG ntaho yaca mu gihe ikibazo cya FDL gikomeje kuba ikibazo aho Amerika yabise ngo ni ibyihebe mutwe ibyihebe urubyumva bariho bakabakeza nk'abantu baba expert mu kurwana bakabahana ibikoresho n'amafaranga n'ibirombe ni ikibazo CPG nkishwe kuzacuka CPG bijyana ntabwo bizoroha no kuba hara naje munoneho na East African Community ukurumba imiryango bahuriye kuko Burundi burimo kongira mu Rwanda rurimo kuba baragiye no muri imiryango ubona ko yamizwe neza CPG yaramizwe uretse ko na East African Community yase nayo nta kizere gikomeye ko yaba igifite umuvuduko nka mbere kuko niba bakoraga amaraporo atandukanye ajyanye n'uko batangira n'imisanzu Congo ihora ibiyanyuma ihora muri zero cyangwa muri mwe mu madeni ibintu nk'ibyo n'ibindi bihugu cyo ntabwo Burundi no Burundi ntabwo bujya butanga ejo ndi Somalia niyo yatanze umusanzu wayo yarawutanze ariko ubundi Burundi na Repubulika Demokarasiya ya Congo ubusa ubona bashaka kwambura kwambura niko byumva oya ni nko kwambura gusa nk'ubushaka no kwiyomora kugira ngo bikorere bari abandi Alliance zabo bombi habaye inama ya yase iyo nama Tshisekedi yanga kuyitabira na Evariste wende Evariste we yohereje vice president witwa Prosper Bazombanza ariko muri Congo nta muntu umwe bohereje barabaje ngo byagenze bite Tina Salama uri uvugira Tshisekedi aravuga ngo ntabwo yabonetse setu urumva ari umuntu utaboneka kuntuze mu nama nk'izo umuntu utaboneka muri gahunda nk'izo z'umuryango hari ukuntu bigoye nyine kwiyumvisha ahazaza habyo sibyo ngiyo CPG rero nuko yari imeze nuko intego zabo zari nziza ariko uko yagiye imera nuko nyine kandi koko abayobozi bakuru b'ibihugu nibo banayikuriye batumvikanye
nta kindi uri bubabwire kugira ngo CPG raninge kuko bose babagomba gushoramo amafaranga ayo Rwanda rutanga ayo Rwanda Kongo itanga ayo Burundi butanga mu bikorwa bitandukanye pour activer pour mettre en action umuryango wa CPG rero ntibikunda kuko ba president bwa batumvikana ariko uretse na president n'impamvu runaka kurunaka batumvikanaho zatumye iyi CPG kugira ngo izabyuke ni kera iduteganye kwera president ashaka kuzumvikana yende bigakomeza ariko ni kera kera bizagora ni kera krema ya karaho tugaruke mukanya tugaruke se yego CPG turayiretse CPG wangu uzaje kwareba hano hano rubavu rubavu uzaje yani gisenge CPG yari ifite akama ese ni umurenge reka nkubaze ibi bintu bifite ihengaruka ku muturage umuturage afite ingaruka zikomeye cyane kuko imihahiranire automatiquement ubundi abaturage bakorana ibintu bibiri bishingiye ku rukundo kuba bakundana soke zoro bamangala na aloba kinyarwanda na nunda akarobinga akaloba ikirundi mu mihurire yabo mu mihurire yabo barumvikana bagahana ibyo bakeneye mu gucuruzanya mu bucuruzi bishingiye ku rukundo bakundana mu bwo bahane bagirana rero guhana bimwe niba hamwe heri ibi ahandi hera biriya bimwe bikajyana n'ibikaza ahangaha tayari harimo ingaruka kuko ntibikibaho ntago bikibaho icya kabiri niba barebana y'ingwe umwe yagira hariya mu birere bakabara muniza baramwisha avuye mu Rwanda undi yava hano ageze kuko akenshi abaturage bambuka muri Kongo baba victime yo kwicwa no gufungwa no kunyuruzwa abava hano bajya no mu Burundi niko babikora paraporo y'abarundi baza mu Rwanda paraporo y'abakongomani baza bambuke grande baryango petite bari cyangwa za yinjiye za kabuhanga mu Rwanda nta muntu uri nta murundi no mushobora kugira ikibazo uziko mu Rwanda aho kugira ngo umunyamahanga agire ikibazo ubundi ubundi umunyarwanda so atumye umunyamahanga agire ikibazo uwo munyarwanda umva nkubwire ntabwo bamworohera ntabwo urwanda rwemera umuntu uhungabanya umutekano w'umunyamahanga by'umwihariko nta nubwo n'umunyarwanda guhotora umunyarwanda mugenzi we ntibikibaho byavuyeho cyane ko n'umugabo n'umugore ntabwo ushobora guhotora umugore wawe cyangwa umugore ahotora umugabo ntibishoboka none ntushobora no guhotora n'umwana wawe wanibyariye mukoza agatoki urebe urumva rero ko urwanda rwageze ku rwego rwo kubungabunga umutekano kugeza hasi kugeza hehe yemwe no kubidukikije kugira ngo ufate inkendo usanze hano za hano uyu muhanda uzamuka ujya za Shyorongi mu by'ukuri habamo inkende yifateho basurebe yego cyatubwo ko rero abaturage bafite ingaruka zikomeye zuko badahahirana kandi bakeneranye kandi noneho bo barakundanye banahura ariko abategetsi ntibikunda nabo bikunda nimba bidakunda rero urumva bamugani umuturage mugiraho ingaruka ariko aha urabona hari ibintu warukomaje buti iki gihugu nimba cyarahinze ibi kejeje ibi wa mugani reka nkubwire hari igihe Evariste yigeze avuga ngo Rwanda ngo rwaje ngo abanyarwanda ngo baje nyene ngaha i Burundi ngo batangira ngo kunezwa n'umukeke ngo n'indagara ngo n'iki ngo n'akayaga kuri Tanganyika ariko nubwo wenda yabivuze yishongora ashaka kwereka abanyarwanda ko bahombye aribo imikeke n'indagara nako kayaga kuri Tanganyika ariko hari ikintu abaturage bo ku mpande zombi babahombye yabivuze ashaka kugaragaza ko abanyarwanda bo bahombye ariko niba ujye ubibona wenda abanyarwanda bajya muri wenda bajyaga i Burundi kuri Saga Plage cyangwa bakajya kuri Tanganyika nkuko abivuga ariko abarundi bo baza mu Rwanda baje gushaka bibiri byo kurya ubwo se abantu se babiri batandukanye no kurya se uretse akayaga ko muri Tanganyika karuta akayaga ko mu Birunga oya reka nkubwire reka maze nkubwire kuri Tanganyika kujya kwinezeza utajye kuri Tanganyika wajya Zanzibar cyangwa ukagira ubavu irubavu ku kiyaga ku Kivu utahagiye wajya n'ahandi mu Birunga mu Birunga ukajya no kureba cyangwa ishyamba rya Nyungwe ikijyanye no kwinezeza ntabwo wabona amafaranga ugura winezereza amahoteli arahari amapisine ibintu byiza byinshi birahari ariko muri make atuki nawo nano bw'indagara ari alima de base z'abanyarwanda keretse abaturiye hari muri mpaka buri nkabwire bw'indagara zujya kangahe nkawe se indagara se no kuri ni keke ka kandi ngiye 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 ng
ubundi ndagomye kizinze kamaze ubwo muri make reka nkubwire kiri kintu washira mu bantu ngo barakibuze muri make reka nkubwire wenda habaye mu nyine guhomba ntago habura akantu gatoya abantu bahomba ukurikije wenda imyanda n'umucuruzi bibaho ugaragaza wenda ugendeye ku mibare itangazwa na ministeri y'ubucuruzi n'inganda kone ibyinjira n'ibisohoka n'ibyo kwimara yagigira ariko ndahamya ko nabandi babikubwira no muri komantere baze babitubwire hagati y'uBurundi n'u Rwanda gufunga umupaka ni ikihe gihugu cyabihombeyemo kurusha ikindi baraza kubitubwira barebe ku ruhande rw'umuturage barebe ku ngingo izo arizo zose baraza kutubwira bakunzi bacu rero iyi ni Ishami TV yego Je nari Clément bagemahe ubemera kandi nabakunda mwese merci beaucoup Jean-Pierre. Yego na indi Jean-Pierre twari tuvuga ku CPGL ukuntu yatangiye ifite intego nziza ariko nyuma yikagenda ivangirwa ariko rero buriya reka mbabwira ikintu kimwe kiba muri politique nta nshuti ihoraho muri politique nta n'umwanzu uhoraho muri politique byashoboka ko uyu munsi uBurundi n'u Rwanda babitifashe neza ejo ugasanga baragenderana ibintu bikongera bikagenda neza ugasanga none se ni rimwe ntaga rimwe byabaye no muri 2013 u Rwanda na Kongo ntibyumvikanaga ariko ejo bundi Tshisekedi aje ku butegetsi urabyuka ukuntu byagenze urabyuka Tshisekedi nta mezi Tshisekedi yaje Goma akaza ni Rubavu na Perezida Kagame akagira Rubavu akajya ni Goma bagasinyana n'amasezerano cyaje ubwo hari harabaye iruka ry'ibirunga mitingito urabyuka uko byagenze mu byukuri kugeza ubwo abantu bari kuvuga ngo rwose u Rwanda na Kongo biri mu kwezi kwa buki urumva byari bigeze kure uburundi nabwo murabyuka ko nundi bwari bwarafunze umupaka muri 2015 ariko nyuma yaho bakawufungura n'ubwongeye kuwufunga rero muri politike niko bigenda uyu munsi bigenda n'abejo bikagenda neza ariko harebwa nyine inyungu z'ibihugu ku giti cyabyo uko byagenda kose rero tuzakomeza kubakurikiranira SSPGL iyi community ubwo wenda bakoragamo bari kudukurikira baraza kutubwira ese baracyakora ese byararangiye ese SSPGL yarazimye koko ese mu byukuri iyi CPGL isigaye ivuze iki nuko byarangiye ubwo twari turi kubasezera ubwo natwe muze kugaruka mu kanya tubagezeho n'andi makuru arabagezweho mugira umunsi mwiza.